Ko njye mbarya mbaye iki? Pfukama. Reka nze muhamagare. Nka roje twizidive. Cika mbere n'ibyoroshye. Inshuti nzima ntigutererana ikuba hafi. Cyaka. Cyaka. Niko cyaka. Cyaka. Pereza. Ngwino hano. Kuba yaza ikanduruka. Yo, biriwe neza sheri. Cyo ngwino mu rugo rwawe uraza urisanga. Aba bantu barakundana cyane. Nkuriki rero. Okay. Ndashaka buryo ki ngomba gutumira Rwema akazi wanjye. Nkamugusha mpaka mutsindiye. Ngira mugire. Nkunda ndushe mugabo mwiza. Wiriwe ute se? Wiriwe neza mutware w'urugo. Sha, nari nagukumbuye. Nanjye nuko nari nagukumbuye cyane. Ni meza. Ko mbona se hano byahindutse ni amahoro. Ni amahoro twagenderewe. Muri aba bagushyitse. Muraho neza. Yego. Amakuru yanyu. Meza. Umunaniro. Karibu mu rukundo rwacu. Juri! Ngwino hano. Ikuba hafi mukanambana. Pfukama. Nakoze iki? Uko cyane ndakubwiye kuzajya unyumviriza. Ako Teta, ubu ngubu ibyo ni ibintu wankora koko uburyo wamfukamije. Ese Teta ubundi buriya biriya ni ibicyo urimo wigira. Kandi Teta ubanza urwaye. Ubundi biriya mu Gifaransa babyita maladie d'amour. Ariko cyane ubura byose uraranyisekereza. Kuba kugira dogiteri siko wabasha kuvumbura n'izindi ndwara. Njyewe ubundi ngaho Teta ngaho basireka nicara ubundi njye nzi ibintu byinshi. Niyo ubundi mba nzi ibintu byinshi buriya wowe ubuze mu dogiteri ntabwo uzi indwara nagiye mvura. Wakugira dogiteri rwose urabona wavumbura. Noneho buriya hari ibirwara byinshi mba nagiye mvumbura nka roje twizidive, ibyo byose ni ibirwara. Adetrizidubile zose ni indwara ngiye mba nagiye mvumbura. Ubundi ngiye ushatse wanambwira nkihagurukira nkijya. Sha cyane ukuri uransetsa pe. Ni ukuri rwose. Teta mpaguruke njye mu kazi kanjye. Sha cyagenda. Ariko ntabwo mba ndi kuko nawe reka ubusekeje. Genda nta kibazo nanjye reka mbanze soze gukubura hano ngaho usubira mu byombo byawe. Murakoze. Ariko uretse gato. Anyway, ibyo wumvise nizere ko biri hagati yanjye nawe. Oya nta kibazo. Sibyo? Uko ubizi se ngira umunwa. Nyine nawe ufite ndisha ariko nta munwa ngira. Wa wundi wo kuvugavuga. Nk'uwawe. Ntawo ngira. Twaka akabagu gashyire mu cyumba. Genda ubwire Chance aza asuhuza abashyitsi. Yego mabuja. Kandi ugire vuba uze utegure ku meza. Yego mabuja. Mbere inshuti itazansiga itazanarangaye, inshuti itazamvamo imbere y'abandi. Mbere inshuti itazansiga itazanarangaye, inshuti itazamvamo imbere y'abandi. Mbere inshuti. Dadi waje. Umukobwa wawe. Wiriwe. Shane nagukumbuye. Amakuru se mwana wanjye? Ma wiriwe neza mwana wawe. Twabonye n'umushyitsi. Muraho. Muraho neza. Amakuru yanyu. Kanicara iruhande rw'umushyitsi. Wow, dore arampamagaye wanjye. Halo? Hi be, bite? Byiza, meze neza baby. Usikiye kuguhamagara? Oya ntacyo, nza ahubwo mpangira ibizima. Reka niba nta mpamvu. Ya shabu, cika mbere ntibyoroshye, ariko nyine tu ndaje turabipanga. Okay, ubwo kwapanya duhure sibyo? Sawa. Mbere inshuti itazansiga itazanaranga inshuti itazavamo imbere y'abandi mbere inshuti ayo inshuti mbere inshuti ayo inshuti. Ah, biko mzee. Ah, c'est quel Chris? Vyala mzee tuchini. Ni poa kabisa msasa. Mzee bien. Ewa na kabisa. Ukayo nawe. Ewa. Chaya. Misi myinshi kabisa. Ariko ngo sinzi ibintu usigaye ugiyemo muri iyi minsi kabisa. Mba ndi muri nyinshi kabisa. Usigaye uri muri byinshi byo nanjye narakubuze. Warambuze kabisa. Sinzi ibintu usigaye ugiyemo. Maze iminsi ndi mu bintu byinshi. Amakuru ni meza ariko indirimbo yawe irimo irabica bigacika. Ngizo kuri vie. Irimo irabica bigacika. Byanyabyo se abantu batangiye kubita. Barimo barayikunda bya hatari. Nta mwana ikambwiye buriya nta kintu gishimisha umuhanzi nko kuba wabona ukoze produit ukabona irakunzwe. Buriya nanjye ubwanjye iriya ngoma narayikoze mpita numva kabisa pe iriya ngoma ni nziza cyane. Byanyabyo. Nawe rero ikibazo cyawe sigaye ukundwa n'abakobwa benshi ariko ikibazo cyawe ni uko mbona ukijandajanda. Aha shabe ndakuzi ibyo ngibyo ubundi tuzi ko ari ibyawe. Cyangwa sha intama yaragukandagiye. Oya ubwenge bwo ntabwo nabibona. Ariko ubundi nakoresha iyihe tekinike ngo nsindire Papa Jolly nako Rwema? Reka nze muhamagare mubwire ko buro yanjye y'igitanda yafungutse araza. None se kubera icyo kijandajanda ma? Ibyo bintu se ashaka ko ari wowe tubizi wowe ibyo ko ari ibintu byawe twanavuganye byinshi nibagirwa no gukoza umuntu akira deni ufateho tumwemo. Niko cheers. Niko yo niba Imana yaraguhaye impano ukaba umuntu w'umusitari ukabamo umuntu w'umugabo ni kubera iki muri bariya bakobwa mukorana amavidewo abo mwifotozanya abakobwa benshi Imana beza kandi kubera iki utaranyereka mu n'umwe? Ndetse Xavier reka mubwize ukuri niba biriya biba ari akazi sibyo imbere ya kamera biriya biba ariko ubusanzwe njyewe ndi umuntu w'umunyamahoro nawe urabizi sibyo biriya simbikunda pe sinanabimenyereye ubundi biriya ni wowe mbizi buriya nubwo uri umuntu wanjye uri umujyamo wanjye pe ariko njye ntabwo mbibasha. Cyangwa sha intama yaragukandagiye. Wabandi ndi muzima. Halo. Papa Jolly wiriwe? Uri mu rugo se? Nari mpavuye gato. Yego. Nagira ngo uzumfashe buro y'igitanda yanjye yafungutse rwose mbona aho ndara. Buro y'igitanda yafungutse ndi kugira ngo uzumfashe kuyimfungira mbona aho ndara. Ihangane mu minota nk'igice cy'isaha ndaba mugezeho. Nta kibazo urakoze. Ok nazi ndamugusha tu ndamutsindira amaherezo. Sha Vera ndagira ngo mubwize ukuri ko igihe nikiramuka kigeze nzabikora. Naho buriya ibintu byo kuvuga ngo hit urayikora ikaza ariko hari igihe ushobora kugira gutyo ukayitakaza. Then akaba ariyo mpamvu umuntu agenda abikwiye ko abyirinda ariko Hanyuma hari ikintu umuntu ari gushaka iyo amaze kumva ko byagezweho, wararikiranye wavugana n'uwo ngukunda. Mani njyewe buriya mba ntekereza ziriya videwo muba mukorana, abana beza nka bariya mani ngo mbona batanga na keya mani, narangiza nkabona uri kubapfusha ubusa. Njye mba numva kabisa ari ikibazo gikomeye na cyane. Ahubwo iyo mbonye muri kubyina utuntu tw'utuzuke nka turiya, mba numva ko mfite umujama kabisa umeze fresh. Ariko nawe uranzi kuva na kera. Ndakuzi ariko na Chris nturi inshuti yanjye. Ndi inshuti yawe. Ko inshuti ziberaho kugirana inama, ukamenya ubwenge kabisa. Ubuse ko njye mbarya mbaye iki? Inshuti nzima ni gutererana, ikuba hafi mukanambana. Inshuti mbi igushora hasharira, amakuba yaza ikanduruka. Vera, ndakumva ikintu uvuga mba nyumva, ariko hari intumbero nshaka. Imeze ubwo Chris, intumbero nshaka nyuma yo kurya kugerwaho, kurya bariya abana beza, nyuma yo kumara kugerwaho uzagenda ubona bimwe mu bikwereka kuri ibi biriho mbwira. Inshuti itazangwamo imbere y'abandi, mbere inshuti itazansiga itazana, inshuti itazavamo imbere y'abandi, mbere inshuti no inshuti. Murakaza neza kwa Code Phone Tech. Dufite ibintu byinshi bitandukanye, amaradiyo, amateleviziyo, by'umwihariko hari akaradiyo keza cyane bakita V6. Akaradiyo ni akaradiyo gato ka Bluetooth ushobora gukoresha wakonekisa kuri telefone yawe, gafite umuziki mwiza cyane uyunguruye. By'umwihariko tuno turadiyo hano muri Nyakarambi ndaturanguza ku mafaranga make, nawe ukagenda ugatangira ubuzima ugacuruza, amafaranga akaba yaboneka. Muzajye mutugana rwose ku bwinshi, tuzatubaha ibintu byinshi bitandukanye. Si ibyo gusa kuko tunakora telefone ifite ikibazo turayikora, ducuruza telefone, buri kimwe cyose mwagisanga aha ngaha. Bafite ibikoresho bya StarTime. Ushobora kwibaza ese ibyo bintu mwumvise ko ari byiza kandi ari byinshi, nababona gute? Duherereye i Nyakarambi imbere neza neza yahoze hari Ikirezi. Uzasanga icyapa cyanditseho Claude Phone Tech ndetse hari n'icyapa cyanditseho Mango 4G. Ikirenze kuri ibyo nimero ya telefone hari 078 345 16 00. Welcome, murakaza neza.